ejo naguye ndi kumwe na porto ya enoki twaturi kumwe ara nyine twaturi gucheshinga twatunganye imbaraga mbese ariko nyine nagize mwakunza kugwa mu kivuruga umva nyine sinzi ko rumaye mu no ukuboko kuri ndikumva no kugufita ikibazo ko ntagari cyane igufana neze ko gihakitse ko nyine nirizima ni ibinyama gusaba bifite ikibazo ho ndaza kumara neza ubwo naguhuye ni cyafite imbaraga kuko amaguru gatandukanye n'akaboko wenda agiye amaraso araza gushuha nafitekeza wenda ko umutsi nibibaye ngombwa numva bameze neza ntabwo napfa gukura mu musozi bagenda sine stage gusa amaruta wo muhanda rero buriya niba turayafite ariko ntabwo icyambere ariko aramuruta wo muhanda wapi icyambere no gutsina wa stage cyangwa kuza hafi uyu munsi n'ejo biratandukanye kuko uyu munsi tuzamuka umusozi muremure cyane turagura ngo turamanuka tugira hano turangiza mu gasozi birashoboka ko umuntu yatsinda wenda